ubwo rero finale ukuntu ibintu byagenze iryo joro, nashidutse nataye ubusugi bwanjye. ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ni ukuvuga ngo yaragufasha kujyana mu cyumba utabizi? Nari nasinze, ni ubwa mbere nari nyweye ku nzoga, ni ubwa mbere nari mbyinnye kandi numva ibizunga byari byinshi. Ntabwo wamenye ngo habaye iki? Ntabyo namenye. Nashidutse ndi mu cyumba noneho. Cyawe se cyangwa cya mukuru wawe? Cya mukuru wanjye. Cye n'umugabo we? We yaramfashe nyine abona inzoga zatangiye kungeramo nta bwenge. Wasinze wazungereye. Arangije aranterura anjyana ku buriri bwabo. Nyine byakurikiyeho nyuma ntabyo nzi. Nashidutse mu gitondo mbona amashuka ye yanduye. Uhita ubibona ibyabaye. Ndavuga ati Mana, mu buzima ntayo ubusugi. Ibyo bintu ntabwo byarangiriye aho ngaho, byarakomeje. Dukomereze inkuru. Birangira umugabo amviyoye burundu, angira umugore we. Gute kukugira umugore se ni nka gute? Kujya ndongora nyine mukuru wanjye adahari. Atangiye kujya bikubwira kenshi. Ajya ambwira ati kuki wakomeje kubyemera Nadine? Byageze aho ngaho nawe numva ndamukunze. Sure. Nyine yamvanyemo ubusugi. Kimara kumvanamo ubusugi yampaye amafaranga menshi cyane. Ishuri nsubira kwiga. Noneho ubwo rero nyuma yaho kwiga ubona ubuzima bumeze neza noneho. Bumeze neza nta kibazo. Nyuma yaho agenda amenyereza ubusugi buratakara. Byageze aho nkajya numva nanjye ndi kumushaka. Urabeshya. Nangira gufuhira mukuru wawe kuri kw'Imana. Ukarere no. Najyaga numva nko mu nkuru abantu bavuga nkumva nyine ni amakabya nkuru. Wageze ubwo wumva utangiye gukunda uwo mugabo ukanafuhira mukuru wawe? Ni ukuri pe. Nangira kubimenya none nangira kumukunda. Urukundo se? Urukundo rwa nyarwo nkumva na mukuru wanjye ndamufuye kuba bararanye nkumva ndafushye. Nkumva nyine nakora icyo nshoboye cyose bagatandukana. Urabeshya Nadine. Kuri kw'Imana. Ukamusigarana se nk'umugabo wawe? Ubwo nyine nayo nagiraga amahirwe mukuru wanjye akagenda nko mu kazi akamara iyo minsi nyine. Nawe nyine yabaga ari uwanjye. Gusa nyine buriya nyine byaje kurangira nabi pe. Byaje kurangira gute? Ni ukuvuga ngo kano kanya bihagaze hehe? Hello, reka nongere mbasuhuze mbifuriza kugira ibihe byiza. Nk'uko mubibona rero ndi kumwe n'umutumirwa hano imbere yanjye, ariko ntabwo yashatse ko tumugaragaza. Ese Nadine, kuki wanze ko tukugaragaza? Kugira basi n'abagukurikiye basobanukirwe impamvu wicaye bateye umugongo. Mbanje kubasuhuza aho muherereye mwese, amahoro y'Imana n'abane namwe. Njye nitwa Nadine. Impamvu nanze ko bangaragaza kuri kamera ni uko nje kugisha inama. Ikindi ntabwo ari ngombwa ko abantu bose bambona. Icyo nshaka ni uko mwamfasha mukangira inama ku kibazo cyanjye mfite. Yego. Hanyuma se Nadine, wambwiye ku nkuru yaweho akantu gatoya, umbwira ko ngo waje gukundana n'umugabo wa mukuru wawe ndetse ukajya uca inyuma mukuru wawe. Ese ubuhamya bwawe buteye gute kugira ngo nujya kukugira inama abona hari buhere? Dutangirire inkuru yawe, ubuhamya bwawe, ubundi ni gute wisanze usigaye uca inyuma mukuru wawe? Ni ibintu bikomeye cyane. Tinyuka nta kibazo, isanzure kuko nicyo cyakuzanye aha ngaha kugira ubohoke uruhura umutima. Njyewe nje kubaha ubuhamya mukuru narongoye n'umugabo mukuru wanjye. Tuzi ubanze wumve nyine ko wisanzuye, kandi aha ngaha ntihagire umuntu ugucira urubanza. Bakumve ni ibintu buriya biba, buri wese arakosa, ariko icya mbere ni uko muri iryo kosa wigiramo. Ku buhamya bwanjye ni ukuntu narongoye n'umugabo mukuru wanjye. Ongera ijwi mo gakeya umuvugo witonze utuje nta gihunga. Ukuntu narongoye n'umugabo mukuru wanjye, gusa nyine byaje kumviramo ibibazo bikomeye cyane. Birangora ku buryo ki nyine nanjye ubwanjye kubyakira byanze. Inkuru yanjye ukuntu imeze rero. Vuga cyane. Inkuru yanjye ukuntu imeze. Njyewe mfite mukuru wanjye, twarezwe na mukecuru wacu. Ko mama wacu yitabye Imana tukiri batoya, dukurira kwa mukecuru. Mwari babiri gusa? Twari babiri, njye na mukuru wanjye. Ntabwo ari ngombwa ko muvuga. Ubwo nyine twarezwe na mukecuru wacu. Nyuma yaho mukuru wanjye yantanze kurangiza kwiga. Nyuma yaho aza gushaka umugabo, akora ubukwe barabana. Njye nkomezanya na mukecuru dukomeza kubana. Gusa iminsi usigana na mukecuru wawe? Nsigana na mukecuru wanjye, gusa nyine iminsi yaje kuba mibi.
bituma umukecuru wacu yitaba Imana. Ibibazo bimbana ibibazo. Buretse gatoya utararengaho, ni ukuvuga ngo umukecuru yitabye Imana ari wowe nawe mwari musigaranye gusa muri babiri, usigara wenyine. Wari ukiri umunyeshuri se? Nari nkiri umunyeshuri, umukecuru wanjye yapfuye nkiri umunyeshuri, kubera ko ariho tumenyeraga buri kimwe guhera mu bwana bwacu. Mukuru wanjye we yigiriye amahirwe arashaka, ni na byiza. Nyuma rero umukecuru wanjye amajije kwitaba Imana, ubushobozi bwo kwishyura ishuri bwarabuze, kuba mu nzu yanjye nyine mukuru wanjye yarashatse nabwo byari ikibazo. Nubwo tutakodeshaga twari dutuye, kuba mu nzu yanjye nyine n'umwana byarangoraga cyane. So rero nyuma yaho ubwo nyine ishuri naryo nabaye ndicicirije kuko ntabwo nari kubona umuntu unyishyurira. Nyuma yaho naje kubwira mukuru wanjye ngo anyishyurire, arangije nyine yambwira ukuntu byifashe, numva impamvu amaye irumvikana. Gusa mbona gukomeza kuba mu rugo njyenyine ari ibintu bingoye cyane, ntari ndi umwana. Wari ufite n'ihungabana, urumva nibwo ryo kubura umukecuru yari umukecuru wanjye. akigenda. Umukecuru wanjye wandeze ku myaka guhera 5, 6 kugeza ubu ngubu nkuze, numva ni ikibazo gikomeye cyane. Rero byageze aho ngaho ndabatse nzakomeza kuba gutya njyenyine, kurya n'ibibazo, kujya guhinga ntabyo nshoboye. Birumvikana. Noneho igihe cyarageze nyine nsaba mukuru wanjye ndamubwira ati rero urabizi ko ari umuvandimwe nsigaranye imbere n'inyuma, nta handi mfite ho kujya, kandi kubaho njyenyine ndi umwe, ubizi ko ndi n'umwana ntishoboye, birangoye. Mukuru wanjye musaba ko njya kuba ndi kubana nawe. Ko wagiwe aho abana n'umugabo? Aho abana n'umugabo. Mukuru wanjye arambwira ati reka mbanze mbiganirizeho umugabo wanjye numva ikintu abivugaho. Ubwo nyine barabiganiriye barabihuza, mbona nyine mpawe karibu kwa mukuru wanjye. Arakubwira tuzaze tubane nta kibazo. Yego ndagenda mbana nabo. Gusa nyine aho ngaho ni inkuru yanjye ibabaje yatangiriye. Ubohoke wisanzure, ntugire ikintu na kimwe udukinga. Nyine nakundi. Iyo wagiye kuruhura umutima uvuga byose. Yego. Ubwo rero ntibyatinze nageze i Kigali nyine kuko mama twari twabaga mu cyaro nyine mu ntara. Ubwo nyine njya kubana nawe. Nyine urumva umugabo we turamuzi muri famiye nta kibazo. Ubwo nagiye mbana nabo ukwezi kwa mbere, amezi 2 biza kumbera ibibazo. Mbona umugabo watangiye kunyegereza cyane, tangira nyine mu gihe mukuru wanjye atarahari, gutangira kwinjira mu buzima bwanjye, tangira kujya amake zigiye zitandukanye, atangira nkajya mbona nzaniye gift mwibanga, akambwira ngo nubibwire mukuru wawe, akakuzana nk'akantu kanzanira nk'agakanzu, udukweto, akambwira ati nubibwire mukuru wawe, ukabona ni ibintu bisanzwe nta bindi binarakwereka, nta kibazo. Akajya ambwira ati ariko wowe mukuru nakubaza twemeze, ujye umbwira ati ni udufaranga wa sevinze nyine akajya ambwira uburyo ki nzajya mubeshya. Ubwo rero umugabo wa mukuru wanjye atangira kunyegereza. Umunsi umwe mukuru wanjye aho byatangiriye byose aza kugira akazi kamutunguye gatuma amara nk'iminsi 2 cyangwa se iminsi 2, reka uko nibuka neza yamaze iminsi 2 adataha. Ubwo muri iyo minsi 2 rero umugabo we niho yari aboneye umwanya wo kumfatirana, kubera ko ndi n'umwana ntazi n'ibyo ari byo. Bwa mbere nyine ubwo munsi wa mbere mukuru wanjye yaraye mu kazi, umugabo icyo yanywesheje inzoga. Ni nabwo bwa mbere nari nyweye ku nzoga. Arakubwira uti ndashaka ko dusangira nkaguha kuri kano kantu kumva uko bimeze. Arangije inzoga yari kera. Ese kuki wabyemeye ko adasanzwe ngo inzoga? Ntabwo nisugura bofre wawe. Ubwo se yamusuzugura agatanyirukana, akanyirukana mu rugo rwabo. Njye nagate niba ari ugusangira kansomeho. Ubwo Imana yanjye, ubwo nasomyeho tukomeza gusangira, ashyiramo n'umuziki akajya abyina, nkavuga ati se bofre wanjye umeze gutya. Ubwo nyine mbona ko mukuru wanjye abaye mu buzima bushimishije, ubona n'ubuzima bwiza, afite umugabo mwiza wisanzura, nyine utajya ugira ikibazo, wita ku bavandimwe. Birumvikana wari utaramubonaho imico y'Uburayi. Nta mico mibi nari muziho pe. Ubwo icyo gihe turanywa, tumaje kunywa njye nawe narimenyera inzoga, nahise nsinda. Mara gusinda akajya ambwira ati ngo reka nkwigishe kubyina,
nkamubwira ati ndabyina gute ko ntabimenyereye ngo ati wowe zenguruka ngo ubyinishe ikibuno ngo unyonge ibintu nk'ibyo njye ntabwo nari mbimenyereye waramusuzugura gase cyangwa ko wari nyonga nari se njyewe ntaho nari mfite ho kujya iyo musuzugura yari kubwira mukuru wanjye ko mwubahuka cyangwa se ntamwubaha bigatuma banyirukana kandi aho kujya ahandi nari mfite narabyinanaga nawe akamzinisha agakora ku kibuno akajya ashaka kunsoma nkamuhereza itama akasoma ku itama nkasi ibyo n'ibyo uri kunkorera ko njye ntabizi ngo ngo ni ibintu byiza cyane ngo nase ngo niwumvishe ko aka kantu twasangiye kari karyoshye ngo hewe reka dukomeze twishime mukuru wawe ntawe uhari kandi ntuzabimubwire nawe ati yego komeza kwenjoyinga ubwo rero finale ukuntu ibintu byagenze iryo joro nashidutse nataye ubusugi bwanjye ntabwo bishoboka ni ukuvuga ngo yaragufasha kujyana mu cyumba utabizi nari nasinze n'ubwa mbere nari nyweye ku nzoga n'ubwa mbere nari mbyinnye kandi numva ibizunga byari byinshi ntabwo wamenye ngo habaye iki ntabyo namenye nashidutse ndi mu cyumba noneho cyawe se cyangwa cya mukuru wawe cya mukuru wanjye cye n'umugabo naranacyubahaga cyane kuko njye ahantu naraga ku buriri bwiza nk'ubwabo ntabwo naraga ku buriri bwiza nk'ubwabo we yaramfashe nyine abona inzoga zatangiye kungeramo nta bwenge wasinze wazungereye arangije aranterura ku buriri bwabo nyine byakurikiyeho nyuma ntabyo nzi nashidutse mu gitondo mbona amashuka ye yanduye uhita ubibona ibyabaye ndavuga ati Mana mu buzima ntayo ubusugi ku muntu ntazi ntanakunda wahise utekereza iki Nadine muri ako kanya izina ry'Imana ko ati ndatwise wasanze se ari mu cyumba cyangwa wakangutse atari mu cyumba njye nasanze yicaye muri salo narakangutse nsanga yicaye muri salo ari kuri mashini ari mu kazi telefone yanjye ntayo nari mfite yari yayinyatse ayifite kuko nyine yatekereje kare ati ntabwo nanone byabaye atamagara mukuru wiwe arangije telefone yanjye ahita ayijyana muri salo nanjye ubwo nyine ubwo nkibyuka numva kugenda biri kwanga numva ndi kubabara mu maguru ndebye amashuka nsanga yakuyeho amashuka yari ariho amaraso nyine yakuyeho ayashyira muri aho bashyira imyenda idafuze ndabibona mbona nanjye ndi kuva ku matako yanjye ari ibintu by'umutuku by'amaraso ni bwa mbere byari bimbayeho ndangije n'ubwoba bwinshi mpita nirukanka muri salo ndamubwira ati bofure nabaye iki ko navuye amaraso reba ese ko wamubazaga kandi uzi ibyabaye njye yabikoze ntabizi ariko ukibyuka wahise ubibona ko wataye ubusugi namubwiye ko mbona nabonye amaraso kuri njye bite byabaye ntabwo wari uri kubabara se mu myanya y'ibanga we ntabwo wataye ubusugi ngo wumve naracyari isugi nzabwo nyine nahise njya muri salo nsa umuntu wataye ubwenge ati bofure byagenze gute ninde wankoreye bino bintu amaraso kuri njyewe arambwira ati icara hasi ubanza utuze kwanza abanza ujye muri dushe uje tuvugana jya gukaraba uze tuganire ko nandi guhumura nabi birumvikana ubwo nagiye njya muri dushe ndakaraba ndangije nza nambaye bya byenda by'abakire ngo byita gute bya bikanzu penwari yego ni ibyo nata penwari numbaze ndaza musanga muri salo namwe ati bofu byagenze gute bino bintu byambaye ko bwa mbere mbaye arambwira ati akanya rero ukuntu bimeze jye kubwira ibintu byakubayeho n'umwana mwiza ndaguhemba ndabwira ati oke ntacyo mbwira arambwira ati ijoro ryatambutse twanyweye turishimana biba ngombwa yuko njye nawe turyamana ese kuryamana gute nyine twasambanye niwe ati ngiye wansambanyije niwe watumye ubusugi bwanjye butakara ngati yego ntabwo nari nzi kuri isugi nabikoze numva ntabwo yari azi ko ndi isugi nyine bitewe n'ukuntu nyine navumbutse yabonaga igikobwa cy'igikumi nyine kibimenyereye byarambwira ati ngewe ukuntu rero byagenze nabonye nawe wabishegeye umbwira ngo ufite amatsiko yo kubikoraho ngo wari ufite amatsiko nyine yambwiye ngo yabonaga mfite amatsiko yo kubikoraho nkumva uko bimeze we ntabwo byibuka ko wari ufite amatsiko nta kintu na kimwe wibuka muri iryo joro ndibuka ko twanyweye amayoga pe nyuma yaho urabizi inzoga zikoresha ibibi ubwo wasanga naramwisanzeyo nkarengera utari unazimenyereye ntari nzimenyereye ubwo nyine ubwo wasanga naramwisanzeyo nkarengera nyine ubwo namwisanzeyo ndarengera abona ko nanjye mbishaka bushegeye nyine ubwo nyine nawe mfite n'amatsiko yo kumenya ibyabyo ariko ntabwo naniteze ko ari we wabinkora inzoga ari mbi ni mbi mana ntabwo naniteze ko ari we wabinkora
ubwo rero niko yambwiye ukuntu byagenze, arambwira ati wowe nawe nabonaga wabishegeye ubishaka nanjye ndabigukorera dore ko na madamu wanjye adahari, gusa ndashaka ko umbera umwana mwiza ukambikira ibanga, nzakwishyurira ishuri usubire kwiga ikindi naguhemba. Arakubwira uti ngiye gusubiza ku ishuri? Yaramwe agiye kunsubiza ku ishuri. Murabyibuka neza ko ishuri ryanjye naricikirije nyuma y'uko umukecuru wanjye yitabye Imana. Ndavuga ati nyine numva ndishimye, basi byibura ngiye gusubira ku masomo. Arambwira ngo arampemba, ubwo mu kumpemba rero yampaye amafaranga, yampaye 800. Oya, ni ukuri yari umukire se? Ni umukire? Ni umukire pe. 800. 800 by'amanyarwanda. Arambwira ati wowe inona aya ngaya nayo kugira ngo utazabibwira mukuru wawe, gusa mukuru wawe ngiye nzamuganiriza nk'umugabo we, mubwira yuko nshaka ko tugusubiza ku ishuri. Nabyo biri mu 800 urayafata urayabika? Arayampa ndayabika kashi, yamaye kashi. Numva abana nyine guhita usara, ngiye gushopinga, ngiye kugura utwenda iki. Ni gute ugera mu mujyi udukweto? Ariko mukuru wanjye akajya ambaza ati si imyenda bite byawe, ati sinabona nakubwiye ko na sevingaga kuva kera hose mbara na mukecuru, nyine nkajya mujisha kugira ngo ntamuvamo, ntamuteza umugabo. Ibyo bintu ntabwo byarangiriye aho ngaho, byarakomeje. Dukomereze nk'uko birangira umugabo amviyoye burundu, angira umugore we. Gute kukugira umugore se? ni nka gute? Kujya ndongora nyine mukuru wanjye adahari. Atangiye kujya bikubwira kenshi? Ajya ambwira ati kuki wakomeje kubyemera Nadine? Byageze aho ngaho nawe numva ndamukunze. Sure? Nyine yamvanyemo ubusugi. Kimwe kumvanamo ubusugi, yampaye amafaranga menshi cyane, ishuri nsubira kwiga. Noneho ubwo rero nyuma yaho kwiga ubona ubuzima bumeze neza, bumeze neza nta kibazo. Nyuma yaho agenda amenyereza ubusugi buratakara. Byageze aho nkajya numva nanjye ndi kumushaka. Urabeshya? Nangira gufuhira mukuru wanjye kuri kw'Imana. Zikarire no. Najyaga numva nko mu nkuru abantu bavuga, nkumva nyine ni amakabya nkuru. Wageze ubwo wumva utangiye gukunda uwo mugabo ukanafuhira mukuru wawe? Ni ukuri pe. Byageze aho nyine amenyereza sex, nyine imibonano. Ndamenyera nyine mera nk'abandi bose asanzwe babikora. Niwe wenyine? Nta wundi muntu mwari mwakabonana icyo gihe? Kambwa kari wamviyoye. Nyuma ye nyine nta wundi muntu? Ntawe pe, ntawe. Izina ry'Imana sinakubeshya, burandi mu bantu bagerageza kuvugisha ukuri. Ntawe. Ubwo byaje kugenda gutyo, ndamenyera mukuru wanjye yaba nahari, umugabo akibeta akansanga muri dushe ndi koga akaba narabikoze. Umva byageze aho nkajya mbona mukuru wanjye nkabona ari cheap kuri njye, nkajya mbona ukuntu umugabo wanyitayeho amuha udufaranga twa hato na hato two kumfasha mu ibanga. Ntangira kubimenya, none najya kumukunda. Urukundo se? Urukundo rwa nyarwo. Nkumva na mukuru wanjye ndamufuye, kuba bararanye nkumva ndafushye, nkumva nyine nakora icyo nshoboye cyose bagatandukana. Urabeshya Nadine? Kuri kw'Imana. Ukamusigarana se nk'umugabo wawe? Ubwo nyine nayo nagiraga amahirwe mukuru wanjye akagenda nko mu kazi akamara iyo minsi nyine, nawe nyine yabaga ari uwanjye. Ariko yabaga ahari mukuru wawe atarabikeka, nta kintu na kimwe? Byabora n'umwana nyine tu. Mukuru wanjye yaba ari umugore wa kabiri. Mukuru wanjye yaba ari mu rugo, nkitwara nka murumuna we, nkamwubaha, n'umugabo we nkamuha respect irenze. Yaba agisohoka ati mugabo wanjye kirenga ewana, nkajya kumubyinisha bya bindi yanyigishije cyagiye, nkajya kubimukora atabinsabye, tukaryamana. Gusa nyine buriya nyine byaje kurangira nabi pe. Byaje kurangira gute? Ni ukuvuga ngo kano kanya bihagaze hehe? Urakoze cyane. Ikintu cyatumye nza nyine nkugana nuko nabonye ikintu cyatumye nkugana nuko nabonye ugira abantu benshi inama, nanjye ndagira ngo mumfashe mungire inama, wowe n'inshuti zawe ndetse n'abafana bawe. Ku kijyanye n'iki? Nyine nyuma y'uko ibyo bintu bimbayeho, naje kwisanga nasamye, kandi nasamye inda y'umugabo wa mukuru wanjye. Yaguteye inda? Yanteye inda. Utabiteguye se? Utabipanze? Ntabwo nari nzi ngo basama gute. Byo kunga ngo barakoresha ubukingirizo nabyo nari nzi. Urabizi ko nyine ibintu byose byabaye gutyo. None se kankubaze Nadine, ko wumva umugabo mukuru mwakomeje kujya mukora ayo mahano mu ibanga, ntabwo mwiprotejaga ngo mukoreshe? Njye ntabwo nari nzi ngo bambara ngo. Wararekaga agakora ibyo ashaka? Naramurekaga agakora ibyo ashaka. Gusa nyuma yaho nza kwisanga nyine ntwite, ubwo bindi ifite amezi 2. Ifite amezi 2 kano kanya? Iracyari ntoya. Mukuru wawe se arabizi? Ntabyazi mukuru wanjye ntabwo abizi.
vuga gusa cyane. nyine mukuru wanjye ntabwo abizi pe, kandi umugabo yambujije kuba nabimubwira. Noneho umugabo we yaje kumbwira ati Warabimubwiye ko nyine utwite umugabo? umugabo we naramwicaje ndamubwira ati rero bofre, ukuntu ibintu bimeze, njyewe nabuze imihango yanjye, nyine maze ukwezi ntabona imihango yanjye, mfite ubwoba. Arangije arambwira ati wowe ntugire ikibazo, nimugoroba ndaza kugupima turebe uko bimeze. Arangije arampima asanga ndatwite. Mu gusanga ntwite kubera ko wumvishe umeze ute Nadia? njye nyisanga ntwite narababaye cyane, ndabaye ati si uyu mwana arajya hehe, ko nta Uracyari famiye mfite, umunyeshuri. ndacyari umunyeshuri, nta famiye mfite, ese Mukuru mukuru wawe wanjye ko uramuhemukiye. namuhemukiye nkaryamana n'umugabo we, ubu noneho ndaherayo mubwira ko ntwite inda y'umugabo we. Ubwo rero nyuma yaho nibwo umugabo twakomeje kuganira, arambwira ati rero njye mwana ndamwishimiye ndanamushaka, kuko mukuru wawe ntago arambyarira kandi tumaranye igihe kinini. Ni ukuvuga ngo mukuru wawe nta mwana agira kano Nta kanya? mwana bafite, Ntibarabyara? ntago Wowe barabyara. mukiryamana tayari ahita agutera? Yahise anerinda. Ubwo rero umugabo we bitewe n'imyaka nyine n'igihe bari bamaranye na mukuru wanjye, byaramushimishije kumva ko ntwite. Aravuga uti mbonye umwana. Mbonye umwana, ayo mahirwe nari narabuze ku mugore wanjye nyabonye kuri murumuna wiwe. Ntabwo nari mbizi ko mukuru wanjye nyine atabyara, atari uko atabyara, niba ariko igihe kitaragera ntabwo mbizi. Ntabwo wajyaga wibaza impamvu nta mwana? Gusa nyine njye nisanze namutwitiye ndabimubwira, mbona arishimye, arambwira ati nari mbizi ngo urukundo nari naragukunze, ndabona umpayemo n'umwana ngo ndushijeho kugukunda kurushaho. Arambwira ati se ko nkunze nawe ukakunda kandi n'umwana, uramukunda. iyi nanjye sinakubwiye ko nawe utangiye kumukunda. Mwese ko nkunze ukaba unankunze kurushaho kubera ko ngutwitiye mukuru wanjye, iyo bimeze bite urabona atazanyica? Arambwira ati mukuru wawe wowe wumva utuje, ntuzigere ubimubwira ukuntu bigiye kugenda. Ngiye kukwishyurira inzu ahantu, ushyiremo ibikoresho byose, njye nkwitaho wowe n'umwana mu ibanga, mukuru wawe atazigera abimenya, kandi uzakomeza wige. Mu gihe inda ikiri ntoya uzakomeza wige. Ndabona ati ibyo bintu bizagenda gute ko ngiye ibintu byo kubyara nyine ntabyiteguye, ibiki n'ibiki, mukuru wanjye ko namuhemukiye bihagije. Mbese wumvaga mwakora iki? Mwayikuramo? Gukuramo se njye nari nzi ibyo ari byo? Ntabwo nari wowe uvuga ngo ntiwari uzi ngo uri mu biki? Ntabwo nari nzi ibyo ari byo, no kubyara numva. Ariko rero kamubwire Nadia, wakureba gutya ubona uri igikobwa cy'igikumi, ku buryo ibintu uri kuvuga rero ndi kwibaza ukuntu nta kintu kimwe wari uzi. Shabyihorera. Nyuma yaho rero nyine umugabo wa mukuru wanjye amara nyine yanshyize mu modoka, aranjyana anyereka inzu, anyereka ibikoresho byose birimo, arambwira ati ubayemo hano wowe ukuntu ugiye kubigenza, ugiye kubwira mukuru wawe ko hari umuntu waguteye inda. Kandi bofre arakubwira ngo ubwira mukuru wawe ko hari umuntu waguteye inda? Ambwira ati wowe bwira mukuru wawe ko hari umugabo waguteye inda kandi yagukodeshereje aho uba, buri kimwe cyose gihari, nta kintu uzabura. Nyuma yaho muri make uwaguteye inda akubereye imfura, aragutwaye agiye kugukodesha. Nyine ibyo nibyo nari kubwira mukuru wanjye. Ubwo mukuru wanjye naragiye ndamwicaza, namubwira ati rero sister, mbabarire nakoze ikosa, ntabwo nanzi ko naguhemukira gutya, nisanze nakoze ikosa ndyamana n'umusore antera inda. Rero kugira ngo ntagusenyera cyangwa se ntakongera ibibazo mu bindi, njyewe uwo mugabo wa musore wanteye inda yanyishyuriye iyo nzu, yashyizemo ibintu byose. Niyo mpamvu uyu munsi ntiriwe hano, nanagiye kuhareba. Ubwo rero nagira ngo nkumenyeshe impamvu itumye mva mu rugo rwawe. Sha mukuru wanjye yarababaye, arantuka, yaranankubise. Arambwira ati hejuru y'agahinda umukecuru yaduteye adusiga turi babiri twenyine, none ukiza mu mujyi kuzana muri Kigali, none dore abasore bose bagutera inda. Ararira, yararize pe, birumvikana ko ntabwo yari azi nyine uko byifashe. Nanjye naramufashije kumuhoza nka mukuru wanjye. Arambwira ati nyine umbabarire, byambayeho pe nkuko nawe byakubaho. Nyine nyuma aramubwiza ukuri, arabyumva, bwa ko ari umuntu anteye inda, ibiki n'ibiki, nzabaho neza, yananyemereye yuko bidatinze azaza tukabana. Mukuru wanjye nyine aransobanukirwa, aranyumva, arabyumva nyine. Ubwo ndazinga ndagenda, aranamperekeza ngeza ku modoka, ubwo nyine mba ndagiye.
umugabo we akomeza kunyitaho. waragiye kwibana se? Kwibana muri iyo nzu nyine yankodeshereje. ubwo mukuru wawe azi ngo ni undi muntu? Azi ngo ni undi muntu. Umugabo akomeza kwishyura inzu, atangira no kungurira ibikoresho. umugabo se mwari mukihura? Twarahuraga kandi inzu ariwe wayishyuraga. nyine mukongera mukaryamana? Yarazaga tukongera tukaryamana, akambwira mwese ko turi kubikora kandi ntwite, ngo ari gukura ngo babyita gukurakuza. ubwo mwana ugenje gukurakuza ngo umwana azaza asa nanjye, n'izo njuga yaneraga. gusa nyine ntabwo byaje kurangira neza. umugabo wa mukuru wanjye yaje kwitaba Imana. aza kwitaba Imana. yaje kwitaba Imana? yaje gupfa pe. yakoze impanuka, yari ari mu kazi, niba ari hoho sinzi, imodoka nyine yaramukandagiye, yari atwaye akutana n'igihoho kiramugonga, yitaba Imana. yahita apfa adateye inda mukuru wanjye. noneho ko mukuru wawe nyine ntago abyara? ntago mbizi, wenda asanga azabyara. ubwo nyine Imana izanamufasha abyara. ubwo nyine ubuzima butangira kunshanga. ndi muri umugabo wakwishyuriraga arapfuye, wiyivanye mu rugo uti umuhungu agiye kuntunga. ese kano kanya ndifite amezi angahe? Ifite amezi 7 gutyo, hafi 6-7. 6. gusa yapfuye maje kumugurira ibikoresho, ko yari yishimiye umwana cyane, avuga ati umwana wanjye agomba gusanga ibintu biteguye. yari yarabinguriye nta kibazo umwiteguye. ubwo nyine uwo mugabo aza gupfa, bigeze amezi 6 hafi 7. ibintu birancanga, mbura amafaranga yo kwishyura inzu. yari inzu yangahe mbese yagukodesheje? yari 5. ibyumba 2 na salo. ibintu byarakaze. ubwo rero nyuma yaho ndavuga ati ndabigenza ko nta kazi mfite, ishuri naryo biba ari ibibazo. se mbwire mukuru wanjye kuri inda nyine numva amezi ageze 7. ukumva wagenda ukabwira mukuru wawe gute se? umugabo yanteye inda narapfuye? nyine ni ikibazo, niyo mpamvu nakugannye mwana. ubu ndaremerewe, mfite ikibazo gikomeye, inda ntiyavamo. hari umubebe mushiti wanjye ambwiye ngo nzayikuremo, nawe se inda y'amezi 7 yavamo. ntuzanabigerageze, inda y'amezi 7, umwana muzima unyeganyega. inda sinayikuramo kubwiza ukuri mukuru wanjye, ni ikibazo nabuze aho muhera, kandi nkeneye kongera kujya kubana nawe, kuko kuba mu nzu y'ayo mafaranga yose nta n'akazi mfite, nirirwa nicaye narya nyine narimbeshejweho n'uwo mugabo wa mukuru wanjye. byancanze, mungira inama, inda nwite niyo umugabo wa mukuru wanjye, kandi mukuru wanjye ntabyo azi ko ari undi musore. nabuze aho mera. reka nkubaze gatoya, wenda tuganire pe, ntabwo ari ukugucira urubanza, gusa wakoze amahano pe. ubu se wagenda umubwira uti mukuru wanjye umbabarire, nanjye niyo mpamvu naje inda yantaye, byancanze, nabuze aho mera, naguye mu gishuko cy'umugabo wa mukuru wanjye. ntabwo waguye mu gishuko, kuko iyo areza kuba ari igishuko, ukibona ko mwaryamanye ari ufite umwanzuro uti ntabwo bizongera, ariko wakomeje kuryamana nawe uza kumukunda. Akubibuka neza ko umugabo mukuru wanduta cyane. Arakuruta? Yarandutaga kuko wari umwana wagombaga, mbere nari mfashe ku 200. rero wagomba kujya kugisha inama mukuru wawe, warabyihereranye kubera amafaranga. Yiyamaye amafaranga, nawe ati amafaranga mu buzima n'ubwa mbere nyabonye. ubwo rero ndashyekerwa, akajya ngura amagift ibiki shiduka havuyemo umwana. ubwo rero ikintu nshaka mungira inama, se mukuru wanjye mbimubwire. njye reka nkubwire inama njye nakugira, genda wicaze mukuru wawe nk'uko ari wo muryango wenyine usigaranye, wicara umusabe imbabazi. numara kumusaba imbabazi umubwire ibyakubayeho, ubwo nakwirukana azaba ari ingaruka z'icyaha uhuye nazo, kubera ko iteka nukora ikintu ujye utekereza ko kigira ingaruka. nukora ikintu cyiza uzagira ingaruka nziza, nukora ikintu kibi uzagira ingaruka mbi. ubwo byo ugomba kubitekereza. ubwo mukuru wawe naramuka kwirukanye, niba uzagaruka hano ugasaba ubufasha, wenda ntabwo tubizi, tuzabimenya, ariko ashobora no kukubabarira. Umuvandimwe ni ikintu gikomeye, amaraso ni ikintu gikomeye. Naramuhemukiye, ntabwo yambabarira. Sibwo yambabarira. ubwo uraryama ugasinzira utanamusaba imbabazi. nyine nawe byibaza, urumva nakuganira ariko nishimye kweli. nyine mfashe umugire abavandimwe bamfashe, bangira inama, bambwira icyo gukora, ko ndaremerewe pe. Guys, ndumva buri kimwe cyose mwacyumvishe, icyo wakandika cyose cyamufasha. yakoze amakosa, ariko mumugira inama. Njye mugiye inama yuko yajya gusaba imbabazi mukuru we. Ese wowe dukurikiye urabyumva gute?